yacu twiremero munezero tananira babiri bakundana na burjaja basangira kabisi nagahiye bagakabye inzozi mwisi biremeye. Kingri. We. Ndabizi neza ko mu bantu bazi Ange urimo. Kubera iki utambwiye ko Ange ari ndayibigeze hari? Erega Mugisha, wagiye gushakana na Ange tutakiri inshuti. Ubu natashye ubukwe bwe kuko ntago nari gusuzugura ubutumire bwe, ariko nyine ko ari ukurenzaho pe. Ariko nyine ntago nenzi ko byageze aho mushobora no gutandukana. Byarambabaje pe. Yo biza no kuba gutandukana gusa. Uzi ko Ange wa mwana yabyaye atari uwanjye. Naje no kumenya ko buriya yabanaga n'agakoko gatera sida banaganugando kugeza ubu ngubu nabuze n'imbaraga zinjyana kwipimisha ngo nanjye ndebe uko meze. Ubwo rero baragiye baramukubise urumva ariko baramuhanije urumva warabuze pe igihe duherukanira mama kiriwe neza ndumva nimukoroherwa yoo Imana ishimwe rwose kiga n'umutima mwiza ugira nawe wakiza umuntu umva rero mama narakukunze rwose ubyumve urakoze cyane naragukunze pe niyo mpamvu mbivuze n'amatabaruka ari hano kugira ngo nzaba ntakiriho azakwitura ineza wangiriye kuko buriya nanyuzwe na gutya uwemera kunjyana ukanshumbikira nabuze aho nkwirwa nabuze uko mbigenza itabaro uyu mukobwa ni imfura pe. Murakoze nawe mama buriya rwose kuva urya munsi nanjye mufata nk'umubyeyi wanjye kandi imara kumenya kure uri mama wa Tajino nahise ndushaho kugira impamvu yo kukwitaho uko bikwiriye kose. Ntukagire ikibazo pe. Sawa reka nsubire mu kazi nayinje kureba uko bumerewe ngo ndaza kubasezera ntashye. Sataji turabwira nujya kugenda. Uko Mutabaro hari ikintu ushaka kukubwira nyegura nkubwire. Gutyo ngera gato rekera aho ndumva bihagije kaza n'intebe nawe Tabaro era uriya mukobwa uzize iki ko nta wundi mukobwa w'imfura wabura mu iki gihe nkoreye maze rero umwana wanjye nkubwire nuramuka wiyemeje gushaka ashaka uriya mukobwa kuko udashakana na Divine ushaka uzabyihorere pe kuko nta bandi wakura umukobwa w'imfura nkuriya. Mama ntabwo njye nirengagiza ko Divine atari umwana mwiza ni umwana mwiza pe nanjye ndabizi
ariko ntago mubona mu mugore w'inzozi zanjye. Hari ibyo nifuza mu mugore wanjye kandi binatujuje. Wenda ntago nabona umugore nifuza afite nibyo nifuza ijana ku ijana, ariko nibura hari iby'agaciro ntagomba kwirengagiza kandi ibyo byose divine nabyo afite. Rero nyine niyo mpamvu numva bitavamo uko byagenda kose. Mutabaro, izo zuhora uvuga, reka mubaze. Wakangutse ukarota izindi zose zikazamo na divine? Umukobwa mwiza nk'uriya wamukura he? Kane nkuko nabikubwiye witwa Cyuzuzo, ni murumuna wanjye, ni nawe bushobo wacu. Ashate ariko nyine afite ikibazo gikomeye cyane. Nategereje umuntu wose nzi mbona nta wundi muntu nabwira ngo adufashe gufata adufashe nyine kukibonera umuti. Urugo rwe rugiye gusenyuka, hahandi anicara akambwira ngo ndumva nshaka no kubivamo. Nakurikane kuvugana byinshi nawe arahangaraza kubikwibwirira. Cyuzu pole sana, kandi wizere Imana bizakemuka. Gusa wumve ngo birashimishije. Ntabwo wabyumva, ntabwo nyine natekerezaga ko uri umuntu wakumva ko hari icyo nafasha murumuna wawe. Kuko urabizi ko no kubwa twaragerageje nkagira inama uko nshoboye biranga. Rero ntabwo numvaga ko watekereza ko hari n'icyo nafasha murumuna wawe. Biranshimishije pe, ariko bizakunda wenda. Twizere Imana. Ibyanjye byo tubyihorere kuko byo byararangiye, byaraguranye nyine birarangira. Hagati yanjye nawe ubundi urukundo rwarapfuye. Ubu ikintu twashyize imbere ni ukwica twarera abana bacu. Ariko ntekereza neza ko ibyakizo byo byishobotse. Yarakeneye umugore yafatiraho icyitegererezo. Niyo mpamvu nakubwiye ko natekereje mu bantu bose nzi nkasanga ari wowe byibura wamuha umurongo mwiza akaba yabasha gusigasira urugo rwe rugiye gusenyuka. Ndagushimiye kubw'icyizere wangiriye, gusa Cyuzu tuzagerageza, nzagufasha uko nshoboye hamwe n'Imana, nizeye ko bizashoboka. Ngiye ndumva nabuze naho nabihera. Aya bibaho ariko birashira. Gusa Cyuzu ntawe urahari wamwibwira kandi uri mukuru. Mugisha, sinzi ko uyu ari wo mwanya mwiza wo kuba twaganira ku ngaruka z'ibyakubayeho byose, ariko ndibaza ko uyu ni wo mwanya wo gufata isomo byakubayeho byose. Ni chapitre y'ubuzima bwawe utagomba kukurenga, ariko nanone ugomba kwiga kubana nyine n'ingaruka z'amahitamo mabi wagize. Ntabwo uri uwa mbere, nturi uwa nyuma, ugomba kubana nabyo nyine nta kundi. Kandi komera. Ingiri, ndayobowe n'amarangamutima yanjye. Nanga kumvira inshuti zose zari zizi anje neza. Niyemeza gushakana nawe. None ikintu nkuyemo ni uko inzozi zanjye zose ubu zibaye ubusa. Ubu ngubu ntekereza naho naza yabasi ngo ntangire bishyashya. Aya wivuga gutyo please. Waratandukanye nanje suzi ngo ubuzima bwawe ni hariya burangiriye? Ushobora gutangira ubuzima bushyashya ukabaho neza, naho ushobora kuba ufite ubwoba bwo kuba warandiwe agakoko gatera sida ho. Nakugira inama yo kuba umugabo ukaba intwari ukajya kwipimisha, ibindi ukazabimenya uvuyeyo. Byaba ngombwa nkanaguherekeza. Fashion and
kwanyu ni mumbuye kutwicara tukaganira. Ya, nari mukumbuye muri rusange. Okay, nari nkumbuye cyane. Nari nkumbuye Black Sawe, nari nkumbuye kukubona. Nari nkumbuye kukureba. Hari ukuntu uganira n'umuntu ugahita umusubiza muri modu nubwo yaba afite ibibazo. Byose nari mbikumbuye cyane n'ukuri. Thank you. By the way, njye nari nzi ko wabonye undi kimara kumwatira kunyanga. Numvaga bahise ubona undi muri aka kanya ari we muri kumwe. Ndavuga okay, reka njye mbifashe pause. Nitekerezeho ndeba ahantu ibibazo byose biri guturuka. Yaba Imana nibishaka igihe kizagera nongere njye muri relationship. Urabeshya, aho ngaho urabeshya. Mbese tuvuge ko icyo gihe cyose gishize ubu nta muntu muri kumwe nyine nta mwana muri kumwe muri kuryoshya. No. Nawe, nawe kandi ntabwo ndi kukubeshya kwazo. Amahitamo yanjye kuri iyo ngingo uzahari. Ntabwo ndi wa musore uzenguruka mu bakobwa uvuye hanagiye. Mba nshaka umuntu ufite gahunda, the planning of our future. Kandi I hope ko nawe ubizi ko twigeze kuganiraho many times. Okay. Noise, Taji. Uracyankunda? Nizeye ko ari Black ariko because cyangwa wenda ashaka kumva ikibivamo. I don't know. Seriously? Oya? Oya mbwira. Taji, wifata uko ubishaka. N'ubundi aho kunigwa n'ijambo wanigwa n'uribwiye. Ngewe kuva maze iminsi ndimo natekereza ukuntu twari tubanye tutaratandukana nyine ukuntu twari tumeze. Ntakubeshye pe, nagerageje gukundana n'undi muntu ariko biranga birananira. Nagerageje no kugisha inama inshuti zanjye zimbwira ko ikintu twapfuye ari ikintu kidashinga, ari ikintu kidafatika ku buryo twari kugipfa. Kandi nanjye kuko numva nibyo. Ikindi uretse wenda kari akabazo kabayeho nyine, ubundi mu busanzwe nta kintu mushinja pe. Uri umwana mwiza, uri umuntu mwiza. So maybe wenda ko twakwiha umwanya cyangwa se andi mahirwe ugafata umwanya ukabitekerezaho tukareba niba byakunda, niba muri we wenda ariko ucyumva ukimfitiye urukundo tukabitekerezaho tukareba nyine ukiha umwanya nawe ukumva niba byashoboka. Kuri iyi nshuro nijye ngusabye urukundo kandi wumve ko nkomeje. Jani, ndagukunda, Jani, ndagukunda.